Munsi ni itariki 31 ukwezi kwa gatatu 2025. Umugambi w'Imana ku buzima bwawe. Yesaya 60 aravuga ngo byuka urabagirane kuko umucyo wawe uje kandi ubwiza bw'Uwiteka bukaba bukurasiye. Yaba ari inkuru nziza ku buzima bwanjye n'ubwawe ko tugiye kubyuka kandi tukarabagirana. Ntutitaye ku bintu byatumye usinzira, utitaye ku bintu byatumye utakaza ubwiza bwawe, utakaza icyubahiro cyawe. Uyu munsi wongera ubyukana imbaraga, ubyukana umurava, ubyukana ubushake, kubera yuko ubwiza bw'Uwiteka bugarnye ubuzima bwawe. Busohoye ku muryango wawe, busohoye ku gihugu cyawe, kandi busohoye ku nshuti zawe. Uwiteka Imana iyo amurikiye umuntu nta mwijima wongera ku existinga mu buzima bw'uwo muntu. Umucyo w'Imana urakurasiye, ineza y'Imana irakurasiye. Ukomerere mu kugira neza kw'Imana. Ubyizere byatuza akanwa kawe, uraza kubona ubutsinzi muri uyu munsi mu buryo bwose. Uhabwe umugisha muri byose. Amen.